Abakiri hakurya hano tujya twumva cyangwa mwumva biyise FDLR, turabakangurira gutaha kuko barayobye. Nta n'icyo bakorayo pe, ntacyo bizabamarira kuko nta n'icyo banageraho. Bakwiye kuba ariko banabireba. Ubu iyi ni leta FDLR yashobora ku buryo bavuga ko bazongera gukora ibyo ngibyo, batera n'abantu ubwoba. Ariko bajya kuri YouTube bakumva hari ibintu bavuga nyine by'iterabwoba, kumva baravuga ibintu nyine byo guca abantu intege no kuvuga iki byose. Biriya mujye ntukabyiteho, ahubwo ubuyobozi bwacu budukangurira kubasubiza, tukabasubiza ibikwiye bijyanye n'ibyo bavuze, tukabasubiza ibikwiye kuko ntabyo bashobora. Leta iriho uyu munsi, ubumwe bw'Abanyarwanda, ibintu bigenda bitera imbere, igihugu kiratera imbere, abantu barivana mu bukene, igihugu kiriyubaka mu bukungu, igihugu kiriyubaka mu burezi, igihugu kiratera imbere mu buvuzi, igihugu kiratera imbere mu mutekano, igihugu kiratera imbere mu bintu byinshi byinshi mu gihugu. Ikimenyetso, na bake bari basigaye mu mashyamba hano b'abaturage basanzwe, mujya mubona ko bataha. Tumaze iminsi hano, dore meya wa Rubavu bakira hano, barimo barataha pe, kubera yuko hano hakurya birashoboka ko bataha. Ngira ngo najyaga numva rero Ingabire, Victoire Ingabire, avuga ngo impunzi, njye nkayoberwa impunzi avuga zibaheye, naho hari hakiriyo abantu yari azi bari kumwe na FDLR hakurya hano, barimo gutaha ubu, barimo baritahira kuko bagenzi babo barababwira baratashye. Turi mu biki? Ahubwo twaracitswe wa mugani, abandi bateye imbere, twe turi aho ngaho twararindagiye. Abaturage barimo twakira 300, 150, barimo n'abarwanyi ba FDLR. Dore mutobo hariya, muzagiye murebe, sinzi ko hari umuntu wabuza kujya kureba. Icyo ni icyerekana leta nziza. Leta twagize ibyago nyine, Abatutsi bakorerwa genocide. Byari kuba byiza cyane kubohora igihugu Abanyarwanda bose bahari bakabireba, ariko twagize ibyago. Ariko n'ubundi nta kuntu leta ya Habyarimana yari kurangira idakoze biriya bintu, nkurikije ukuntu yari yayoboraga igihugu. Nta gitangaza kirimo kurangiza kuriya, yari kurangiza ikoze biriya bintu. Rero ntatinze cyane, ntabarambiye, nagira ngo mvuge ko urugendo rwo kubaka igihugu ruracyahari. Turasabwa yuko twese dukomeza kwitabira ibikorwa binyuranye mu kubaka igihugu no gukomeza kugiteza imbere. Mu gusoza rero, nagira ngo mvuge yuko gukumira no kurwanya genocide ni inshingano ya buri Munyarwanda, kuko tuzi aho genocide yakorewe Abatutsi yagejeje igihugu cyacu. Icya kabiri, kwibuka ku nshuro ya 32 ni umwanya wo kunamira no guha icyubahiro Abatutsi bishwe bazira uko baremwe, no kuzirikana amateka mabi u Rwanda rwaciyemo. Buri Munyarwanda wese icyo kintu akakizirikana. Icya Nyarwanda, amahanga arebera, ni ngombwa ko Abanyarwanda dukomeza kunga ubumwe bwacu. Uyu munsi biragaragara aho bituganisha, twiyemeza guhangana no kurwanya abashaka kugarura amacakubiri. Abo ba Musabyimana na bagenzi be bari kuri za YouTube bavuga biriya bintu, duhangane nabo. Hanyuma nsoze mvuga ngo ubumwe bwacu nizo mbaraga zacu, dukomeze kwibuka twiyubaka.